None se ubu ni ba bandi bashinzwe umutekano mu mudugudu bari kumpamagara. So, ese ikibazo ni kimwe, muganga nawe araza cyangwa ntabwo ari buze? Nari numvise ngo ntawe uhari, nagiye aho namusanze ubushize nsanga ntawe uhari. Gusa ubu njye naguma muri ino mikino kugeza ryari? None ko nkomeza kubikubwira ukanga kubyumva, waretse bano bantu nkabajyana mu buyobozi. None se wavuganye n'umuyobozi w'ibitaro? Mvugana iki nawe? Ariko umukobwa wanjye ntabwo yaguye hano, ntiyari ahari? Eh? None se nyine aguye ahangaha, ntiyari arwaye, nta n'ubwo wenda bamujyanye ku iseta ngo guteze njye nkomeze kurebera gutya icyaha cyarabereye ahangaha, ejo batangiye banavanaho n'ibimenyetso babisibanganye ku byo nta kintu kizabafata, nkomeze ndebere gutyo gusa tu? Ikibazo ni uko nuriya muganga adahari, nicyo kibazo. Ubu se ngomba gutanga ikirego ari uko ahari? None so rero icyo nakubwira, ntabwo warega ibitaro byose. Niba utavuganye n'umuyobozi ngo amenye ikibazo gihari, aripotinga, aba ariwe uripotinga, aba ariwe utanga ikirego ko hari umurwayi wahaguye. Wowe urashaka kugenda urega ibitaro Wowe ubwawe byose. Wakwirega, wagenda uvuga ngo hari umurwayi waguye iwanjye. Ibyo urumva ibyo bintu bibaho mu buzima? Ntibishoboka. None ukaba uri kuvuga se ko wajyana ibitaro byose muri leta? Ntabwo ngiye njyana ibitaro byose muri leta. Ngiye ndatanga ikirego cy'uko umuntu wanjye yaguye ahangaha mu buryo budasobanutse, noneho leta nayo ikora iperereza imenye uko byagenze. Hari ikindi? Ngaho dore n'uyu muganga ntawe ndi kuhabona. No twumvikane ku kintu: umuntu araguye, ejo hazaga undi, ejo bundi hazaga undi, abantu bahashirire kubera iki se kandi hari ubutabera bugomba kuturenganura? Aya ariko birakwiye uburyo umuntu yifata ngo nta mituweli, ngo nibanze bazane ibyangombwa, ibyangombwa bibone mu ntoki, niba ari byo byari kumubyaza simbizi. No, ni ibintu biba byoroshye cyane. Nimba iyo mituweli itari ihari, sibyo, nibabyaza umuntu, namara kumubyaza bavuga bati: "Noneho nta gusohoka muri bino bitaro mutishyuye ibi n'ibi." Ese ubundi bigeze batwishyuza 100% twanga kuyatanga? Ngaho rero ntabwo bamubyaje, dore arapfuye. Igisigaye se Noneho ni iki? kuki uri kwanga ko njya gutanga ikirego cyanjye? Kuki uri kubyanga? Twebwe twaje ku bitaro ngo twumve icyo umuyobozi mukuru abivugaho, none ntawe tubonye, n'umuganga ntawe tubonye. Ubwo rero None igihari ni nsubireyo gutyo gusa n'urutwe gusa ngo ngabo bose ntababuze? Oya, nanone None se? Turabareka, turabareka. Ngo kurega ibitaro kubera iki se? Rega n'igihugu umuntu arakirega, nkanswe ibitaro. Kandi iyo yaba ari wowe biriho, ndabizi ubu ngubu uri kuvuza yabahanda uvuga ngo ndagenda genda agiye. None ngende kujya kugenda uti: "Nyabuneka, hari abantu bari bubirenganiremo." Ari buri wese areba ibye. Nyine biragaragara ko abaganga bose, nyine biraba bigaragaye ko abaganga bose ntacyo bashoboye. Nawe ushatse kumbwira ko muganga mukuru iyo case atayimenye? Ushatse kuvuga ko atayimenye? Byaraye binamugezeho. None? Ahubwo ikibazo sinzi impamvu bari kubyirengagiza, umwe aca hirya undi aca hino. Kuki nta reaction yigeze akora avuga ati: "Ariko iyi case yagenze gute? Reka mvugane na ba nyir'ubwite mbabaze kuki iki kintu nibuza kitanabayeho?" Ntabyo nabonye rwose, nta kintu yatubajije. Sasa ngiye nkomeze ngire gutyo gusa? Oya, ntabwo Ese ari buriya mudamu ntabwo ari kubona ko uriya mwana ashonje kwera? Yakoze birandeba, dukomereze ibyacu. Twikomereze ibyo bye, mwihorere nawe buriya wabona yiriwe Njye ahangaha ngiye kwiha iminota ategereje. 30. Niba bataraza, ubwo nanjye ndafata izindi ngamba. Kandi ntumpagarike, ntumpagarike. Oya, ariko ibi bigomba gusubirwamo, bakajya bareba abaganga babo. Niba umuntu aje kwivuza kwa muganga akeneye serivisi, bakareba abaganga babo ndetse n'abarwayi baje byibuze. Ese ubundi ibi bitaro njye niba nta supervisor uhaba w'abaganga, byaranyobeye ku buryo umuganga Uriya mudamu ukuntu afite isoni zo konsa umwana. Twikomereze, mwihorere. Ngo supervisor? Nawe niba bino bitaro nta supervisor bigira, dore aha turi, aha kwa muganga turi, niho yaje nkaragiraho ikibuno ari kuri telefone, umwana ari kugoma hariya mu nzu. N'iyo mpageze ibintu byose birivanga. Ngaho mbwira ibyo umbwira vuba nigendere, nta mwanya ngifitanye wo kwirirwa nicaranye nawe. Ntibikijije. Wampamagarije iki? Ase ko mba mbona mwese muba muncihura, muba munyigizayo? Mwakabaye mumba hafi, mumpumuriza, munyihanganisha. Ubu koko ibintu ibyo bintu muba mukwiye kunkorera? Ubuze nawe uri mu bakeneye kubwirwa neza. Ntabwirwa neza se? Umwana wapfuye si uwanjye, si njye wamubyaye? Ninde wamwishe? Kubera iki mwumva ko Yapfuye mugomba wamwishe. kubabara kurenza njyewe? Ninde wamwishe? Nawe wari uri kwa muganga uratinyuka ukavuga ngo ninde wamwishe? Ni njyewe wamwishe? Iyaba ibyo bintu nabyumvaga mu makuru ntazi ko ari wowe uri kubimbwira. Nkumvirara. Watinyuka ukambwira ngo bakugirire impuhwe, ubuse warazikwiye? Izo utagiriye uribuka ariko nza kukubwira ngo umukobwa wawe yagiye kunda uko wambwiye? Uribuka amagambo wambwiye? Erega kwanga kumujyana kwa muganga no kuba yarapfuye ni ibintu bibiri bitandukanye. Kubera iki mwumva muri kubimpirikaho ngo ni uko nanze kumujyana kwa muganga? Hanyuma se barakubwira neza ngo azuke? Ndakubwira neza ngo azuke? Gusa wa mugore we, nawe koko nawe. Yaba njyewe mburiya nkeka utara njyewe rwose bitewe n'ukuntu nabonaga umbwira, ubanza waranamubyaye nta gise ugiyeho, ujya kumubyara ubanza nta n'igise cyakuriye, ku buryo nza kukubwira ngo umukobwa wawe arikunda arangize ngo nkize icyuya, ngo ni ngukize icyuya. Wabonaga ndi umuyaga se cyangwa ndi ubushyuhe ku buryo ngukize icyuya? Okay, ibyabaye byarabaye, kuko nakubwiye nabi nanjye ndabyibuka, nasigaye nanabyicuza rwose pe. Ni nayo mpamvu nshaka kubanza kugusaba imbabazi ngo umbabarire. Urumva, ngusabye imbabazi kandi nzigusabye mbikuye ku mutima. Nk'akeza koko ubu ngubu urabona nsabye imbabazi, ngaho zuru wapfuye, dore n'umwana umwuzukuru wawe arasigaye nawe. Erega ugenda uwapfuye ubwire. n'umwana wanjye, nta mpamvu yo kumbwira ngo nimuzure. Ni njyewe ubabaye kubarenza mwese. Ibyo bivugisha ngo igise nticyandiye, cyandiye iminsi 3 yose. Nako si n'uwa musaza wanjye. Ese byo ko wari warabiduhishe na wumvaga bitazamenyekana? Cyakoze agenda mu muryango wacu zikurerera rubanda. Cyakoze twaramureze, yari umwana wacu, yari umwana mwiza, ariko ikintu kibabaje ni uko umwiciye uri nyina. Nsura umubyeyi nyabaki, nawe wibara mu babyeyi, ubu uzaza ugenda mu nzira uvuga ngo warabyaye. Ariko akabara mu kazi ntikajya kabura koko. Ujya uvuga kuri iyi sugi pe, kuko kuvuga ku babyeyi nta nubwo bishoboka. Warishe umwana wawe. Ariko uzi ko ahubwo ari umwuka wera wamvugiyemo. Iyo njya kwa muganga agapfa, noneho niho mwari kuvuga ko ari njye Umwuka wamwishe. wera. None sinigeze mpagera, ariko na n'iyi saha muracyavuga ko ari njye wamwishe. Umwuka wera yakuvugiyemo ngo wange kujyana umwana wawe kwa muganga. None se niba uvuga ko namwishe ntarageze n'aho yari ari, ubwo iyo mpagera noneho mwari Umwuka kuvuga ngo mubi, nta mwuka wera urimo, ni umwuka wijimye ukurimo mu mutima wawe, uzanawuhorane, uzawujyane. Umva rero nkubwire ikintu naguhamagariye. Ngambwira banjwa ngo urambwire. Musaza wawe yarandakariye nkawe uko nkubona hano, ariko ni wowe ukwiye kumbabarira ukagenda ukamunsabira imbabazi, kuko arashaka ko dutandukana. Ngo irengagize ibibi byose nagukoreye, wirengagize agahinda kose naguteye n'umujinya wose nakweretse, umbabarire umunsabire imbabazi, kuko sinshaka gutandukana nawe pe. Ndamukunda uriya mugabo, nawe urabizi ko mukunda. Musaza wawe ndamukunda pe, ndakwinginze mbabarira ugende umunsabire imbabazi. Uramukunda se cyangwa ukunda ibyo afite? Ndamukunda, ibyo afite se ni ibi. Ubu se umukwe wawe karyamye kwa muganga, we uzamusura noneho? Nzamusura, none se ni iki cyambuza None iyo kumusura? Mana yabivuye hera, ego ma, ego ko ngo nzamusura, ngo uzagere ute ngo uzamusura? Basi ibyo tubyihorere, ndakwinginze genda unsabire umugabo wanjye imbabazi, njyewe ntabwo ari gushaka Njyewe unyumva. reka nkubwire, kurakara bwo narakurakariye rwose sintashaka. Njyewe numva n'ijambo ryawe nkumva kamere irazamutse, kuko nta mutima ugira habe nubwo uba wigize nsabira imbabazi. Ubu se nawe imbabazi urazikwiye? Nsabira imbabazi, uribuka nkutakambira ntigirire umwana wawe impuhwe bwa nyuma icyo wambwiye? Iyo wakubise ikibuno urakara gusubira mu cyumba. Ndagenda umwana mujyaho, none reba ibimubayeho. None ngo nibasabe musaza wanjye imbabazi. Genda ujye kuzimusaba nawe, uri umugore wawe, niwe murarana. Genda uzimusabe, aziguhe cyangwa azireke. Njye nta n'izo naguha, nta n'izo ukwiye. Umva, reka gumana ubitekereza. Ako si icara, ndakwinginze. Si uyu muryango siko bariye Amavubi neza neza. Gusa urashaka wiki? Erega icyo Naguhunze ngushakaho mva muri saro. urakizi. Nizira hano hanze, na hano hanze urahansanze. Urashaka iki muri make? Ako si ubu koko, ubundi wowe iyo ukomeje kuba uri wenyine, waramenyere kuba uri kumwe n'umuntu, ntumva nta kintu bigutwaye. Ako ruriya, reka nkubaze, kuva na kera ubundi wigeze unkundaho byibuze? Ese urukundo rutababarira rubaho? Njyewe naciye bugufi, nemera amakosa yose nakoze, ibyaha byose ndabyemera kandi ndabisabira imbabazi. Ese wowe wigeze Ejo bundi unkunda tuganira byibuze? nakubwiye ngo iki? Narakubwiye ngo mpa amahoro. Twari twicaye mu gikari, none usanze no ku irembo ntangiye kunyenzaho. Nongere ngusabe, wampaye amahoro. Narakubwiye ngo va mu buzima bwanjye wigendere, kuko n'ubundi kuba uba urimo nta hantu bitari no gukomeza kunkomeretsa. Narakubwiye ntiva mu buzima bwanjye wigendere. Ute mba nkwihoreye kugira ngo ikibazo kibanze kirangire, ikiriyo kivemo, buri kintu cyose kivemo, ariko ukomeje no gukomeza kunyenderanya. Ese ko ntakubwiye nabi, ko ndi kugusaba imbabazi z'amakosa nakoze, wambabariye koko? Ariko ubwo urumva uri umuntu wo gusaba imbabazi? Ese ubu hari ikosa ritababarirwa Si ubundi koko? Reka nkubaze, iyo ibi ngibi bitabaho wari uzi ko bizagenda gute nyine? Plan yawe yari iyihe? Plan yanjye nyine, igihe cyari kuzagera nkicara nkagusaba imbabazi, nkakuganiriza uko byagenze kose, nkabikubwira, nkagusaba imbabazi. N'ubundi niyo gahunda nari mfite, ni uko nyine byahise hazamo ibi bibazo nyine n'umwana wacu bikarangira bigendeyemo. Ariko rwose nubwo biba bitoroshye kuba nabona n'aho mbihera, ereka nanjye si njyewe. Ninde? Ni kuko nk'ubu ngubu dukoze ikintu hano mu nzu, ushobora kuvuga uti: "Nanjye si njye, ni umugabo wanshutse." Eh? Iyo nyakwigendera ari kuba ahari, wari kuvuga uti: "Nanjye si njye, ni nyakwigendera." Ariko noneho kuri wowe, nimba atari wowe, ninde? Ni igikomere natewe n'umugabo ntazi, numva ntashaka no gutekereza mu buzima bwanjye, ariko Igikomere kivura kivaho ari uko ukiganirije mugenzi wawe. Inyuma y'ababyeyi bawe ni njyewe mugenzi wawe, ntiwigeze ubimbwira kugeza ubwo Reka mbibwiwe na narabikubwiye. rubanda. Impamvu ntashaka kubikubwira, ntabwo nashakaga kunyanga. None se ko birangiye bibaye? Ako si wigeze unkunda byibuze? Mbabarira umbwize ukuri, wakwirengagije amakosa yose tugakomeza tukiyubakira urugo koko, ko Imana izatugirira neza. Nanjye ubu ku isomo naribonye. Uzi imyuka, ibigambo biri kunyuranyuranamo hano? Nyine se nawe kubizi, reba ukuntu barimo kumvuga, bavuga ko ngo ari njyewe wiyiciye umwana. Nese nawe umugabo wanjye nashatse niwe wakabaye untwikira, niwe wakabaye umpisha, Ukangirira ibanga, none ahubwo urimo uranjugunya. None se urimo kunjugunyira nde koko? Barabeshya. Ntabwo nigeze niyicira umwana. Barabeshya, ntabwo ari Barabeshya, ntabwo nigeze niyicira umwana. Ariko uri mu Kuba ntambara. ntaragiye kumusura ntabwo bivuze ko ari njye wamwishe. Kandi kuba kwa muganga baramurangaranye bigatuma wenda agira kiriya kibazo, nta ruhare nabigizemo. Nibura ari kugira murara avuga ati: "Na mama ari hano, ari kundwanira ishyaka," ariko kugira ngo arwanire ishyaka n'undi muntu wo ku ruhande. Wowe mama we, Icyo wicaye cyaha ndacyemera. Wicaye uri muri Kandi telefone. erega uriya murwaniye ishyaka nawe ntabwo ari rubanda rwo hanze, ni mushiki wawe. Ah, ni ukuvuga ngo rero nyine waramufashe uti "Okay", ni umuntu, ariko uribuka ibintu wambwiye kuri telefone? Urabyibuka? Rero ariko ngo tuzajye dukomeza ubu wasanga hari n'ibindi bintu mpisha. Inyuma y'ibi nta rindi banga mbitse, ntaryo rwose. Nugira iryo umenya noneho uzanjugunye hanze, ndabyemeye. Reka tubirekere aho ngaho, sibyo? Birangire aho ngaho, uca ukwawe nanjye nca ukwanjye, bigira inzira. Rurawamaramaje. Cyane pe. Okay, rero ndabona nta n'impamvu zo kujya mpora nkwinginga, nkusaba imbabazi utanazumva, nkwereka agahinda kanjye udakeneye no kukumva. Niba utakinshaka mu buzima bwawe, n'ubundi naba ndi kukwihomaho, nta mpamvu. Rero ubwo niba wameshe kamwe, ubwo nyine dutandukane, nta kundi. Kandi niba tugiye gutandukana, ubwo dutandukane mu mategeko, ubwo ni divorce. Divorce. Allô? Oui. Eh? Bimeze bite? Ni sawa, wese bimeze bite ko umpamagaye? Njye ntako bimeze nyine, ubu ndi mu buhungiro shamana yanjye. Ahantu hose bari kumpiga, bari kumpamagara bambwira ko kwa muganga abapolisi bari kuza banshaka, n'ahantu nabaga ko bari kunshaka. Mbega muri make ntegereje ayo mafaranga ngo njye mpite nihungira pe. Ndabona ibintu byakomeye, ntabwo nabishobora. Ngo uri mu buhungiro? Yego, nagiye kwihisha, ndi kwihisha. Rero nshaka guhita nambuka igihugu nkagenda, kuko bagiye kumfunga, bashaka kumfunga. Kandi Imana yanjye, ntabwo nari nzi ko bino bintu byagera kuri runo rwego kugira ngo bamfunge. Ariko reka nkubaze, ubundi ugira ubwenge cyangwa ni gute wifata ukampamagara ngo ngiye ngo ninguhe amafaranga? Ibintu wakoze ntabwo ari byo twari twumvikanye. Ahubwo nanjye ngufashe, ntabwo nzi ikintu nagukorera. Njyewe narakubwiye ngo wice umwana uvuka, urangije unyicira umwana wa gicucu we, umwana wanjye nabyaye, nta n'isoni. Urangije ngo ninkwishyure. Ubu uri kunyishyuza ufite ubwenge cyangwa? None mabuja, ntabwo ari wowe wambwiye ngo mutinze? Iyo utambwiye ngo mutinze, umwana wawe aba yarapfuye. Kuri uwo muganga wabonaga ko numutinza ari bugende umwana agasigara, kubera icyo utamukoreye hakiri kare? Umva mabuja, ibyo tureke kubijyamo. Ngiye nshaka amafaranga yanjye, cyangwa ubwo mbivemo byose, nawe nze ngutange twese batuye. Ngo ugire gute? Ngo ugire gute? Untange he? Umva rero nkubwire, urumva? Kurugutura ayo matwi yawe unyumve. Wibeshya ukantanga, uranzi ntunzi, uranzi ku mafaranga yanjye nta kintu na kimwe ntakora. Njyewe wibeshya ukanavumvura uwo munwa, ukanavuga ko ibyo bintu nawe umuriye nabyo, njyewe ubwanjye nakwiyicira batari banagufata ngo bagufunge. Nta soni? Nese mabuja kweri, wampa amafaranga basi nkahunga, ibindi tukazabivugana nyuma. Tukazabivugana watoromye wagiye. Hanyuma umwana wanjye ubu ntabwo twamushyinguye kubera iki? Ngewe ibintu nakwishyuriye si byo wakoze, ahubwo wakabaye unsubiza n'ayo naguhaye, none ngo urashaka n'andi. Nese mabuja, uwapfuye ko karagaruka? Yarapfuye nyine, nta kundi, wiyakira. Kandi nawe n'ubundi ntabwo wakundaga umukobwa wawe, kuko nta kuntu waba ukunda umukobwa wawe ngo nurangiza umbwire ukuntu umbwira ngo mukereze, ubizi ko atwite, ashobora gupfa isaha n'isaha. Ahubwo nawe washakaga kumwica, washaka kubitwerekaho ngo bamfunge. Nibyo utangiye kuvuga ngo ntabwo nakundaga umukobwa wanjye? Yego, niba ari uko bimeze utangiye kunererana, ngewe rwose umva, nta kundi kuntu nabigenza. Niba ari ibyo ngibyo, ndagira rwose ndajya kuri polisi twese badufungane. Ntabwo bino bintu bishoboka rwose. Sawa. Mbwira ahantu uherereye, mbwira aho hantu wihishe, hanyuma njyewe nkuzanira amafaranga yawe nyaguhereze cash. Reka si ubu turahurira he koko? Ariko ubwo nturi gusoma ingwe, wa mukobwa we? Ubwo nturi gusoma ingwe? Rindira, wakinnye n'ikipe utazi, badufunge twese ujye kuntanga kuri polisi. Nta n'isoni ufite? Ndaje nkwereke uwo ndi we rero nawe.